Kimwe mu bibazo bikomeje kuvugwa cyane mu Rwanda muri iyi minsi ni ikijyanye n'igendaga rye rya internet rimaze iminsi riteza impagarara hirya no hino mu gihugu. Iki ni ikibazo kiri kwibasira ibihugu bitari u Rwanda gusa, kuko ari ikibazo mpuzamahanga mu bindi bihugu birimo kwibasirwa cyane cyane hano muri Afurika y'Uburasirazuba, harimo nka Tanzania, aho umuvuduko wa internet wagabanutse ku kigero cya 70%. Kenya, Uganda, Malawi, Madagascar, Sudani n'ibindi bihugu bitandukanye nabyo biri guhura n'iki kibazo cya internet iri kugenda gake. Urwego ngenzuramikorere mu Rwanda RURA rwitse gutangaza ko iki kibazo kiri gukurikiranwa, gusa ruvuga ko gishobora gufata igihe kitari gito kugira ngo gikemuke. Aha rero icyo abantu benshi bari kwibaza ni ugusobanukirwa igihe iki kibazo gishobora kuzarangira, ariko by'umwihariko abantu benshi bakibaza icyateye iki kibazo muri iyi minsi. Muri rusange ikibazo cyabaye ni ukwangirika k'umugozi cyangwa se umuyoboro utwara amakuru ari gushakishwa n'abantu bakoresha internet. Uyu muyoboro cyangwa se fibre optique utwaye insinga nazo ziba zitwaye ibimenyetso bisomwe na mudasobwa yaba computer cyangwa se telefone ufite aho ngaho, ndetse yewe iyi video uri kuyireba muri ubwo buryo. Muri make ushatse wafata imiyoboro turi kuvuga nk'umuhuza wawe ndetse n'amakuru ushaka, kuko iyi muyoboro ari ukura amakuru kuri servers ukayakugezaho. Servers turi kuvuga ni nk'ububiko bw'ibintu byose biri kuri internet. Impamvu bavuga ko ikintu cyagiye kuri internet kidashobora gusibama ni uko nyine kiba kibitswe kuri izi servers. Servers ni ububiko bw'ibintu byose biri kuri internet. Icyakora izi servers ntabwo ziri mu bihugu byose. Kenshi ukunze gusanga ziri mu bihugu bikomeye cyane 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 ibyiganjemo ibyo muri Amerika ya Ruguru, Uburayi ndetse na Aziya. Birumvikana ko kugira ngo ubone amakuru ushaka kuri internet ari uko hagomba kuba hariho umuyoboro uhuza mudasobwa yawe ndetse na servers zibitse amakuru ukeneye kuri internet. Iyi miyoboro rero ikora urugendo rurerure cyane ivana amakuru kuri servers ikugeraho aho uri hose ku isi kugira ngo ubashe kubona amakuru wifuza. Umwe rero muri iyi miyoboro ni wo wangiritse. Umuyoboro wangiritse witwa EASE, ukaba uhuza ibihugu biva ku ihembe rya Afurika, kuva muri za Somalia, Djibouti ndetse na Sudani, ugakomeza ugana hepfo muri Afurika y'Amajyepfo unyuze ku bihugu nka Kenya, Tanzania, Mozambique, Madagascar ndetse n'ibirwa bya Komore. Ibihugu nk'u Rwanda, Uganda na Malawi bidakora ku nyanja nabyo bibona internet binyuze muri ibyo bihugu biba bikora ku nyanja, ari nabyo byakira iyo miyoboro mu buryo bwihuse cyangwa se uko twakita uburyo buri direct. Rusange rero uyu muyoboro wangiritse ufite ibirometero 10,000 byose nk'uko twabivuze, ukaba uva hejuru muri za Somalia ukamanuka ukagera hepfo muri Afurika y'Epfo. Igice cy'umwihariko cyangiritse kuri uwo muyoboro ni igice kiri mu birometero 45 uvuye mu mujyi wa Dublin, uyu akaba ari umujyi wo muri Afurika y'Epfo. Afurika y'Epfo ni kimwe mu bihugu bike cyane bya Afurika bifite servers zikoreshwa ku rwego mpuzamahanga. Servers bikaba mubyibuka ko ari ububiko bw'amakuru y'ibintu byose wasanga kuri internet. Gusa rimwe na rimwe gucika kw'iyi miyoboro ntibituma internet ihagarara burundu, kereka wenda igice runaka gifite umuyoboro umwe rukumbi ukiganishaho amakuru. Icyakora nanone ubwo internet idacika burundu ishobora kugenda gake, kuko amakuru yanyuzwaga mu muyoboro ashobora gushaka indi nzira akajya guca mu nzira ya kure mu miyoboro ya kure, cyangwa se nanone akaba yaca mu miyoboro mikeya kandi ari amakuru menshi bitewe n'uko imwe itari gukora. Ibyo rero icyo bitera ni uko kubona amakuru bigorana, ari nabwo twebwe tuvuga ko internet iri kugenda gakeya nk'uko bimaze iminsi iri kugenda muri iyi minsi. Muri rusange ku rwego rw'isi habarizwa imiyoboro igera kuri 175 yose hamwe ikaba ifite ibirometero birenga 1,400,000 izenguruka isi yose igahuza imigabane yose
n'ububiko bw'amakuru cyangwa se servers nk'uko twabigarutseho. Nibura buri kwezi ahantu habiri harangirika kuri iyi miyoboro ku rwego rw'isi. Kuyikosora kandi ntabwo ari ibintu byoroshye kuko bikorwa na za robo cyangwa se mashini zoherezwa mu mazi, na cyane ko ahantu iyi miyoboro ibiri aba ari hasi cyane ku ndiba y'inyanja, ku buryo nta muntu ushobora kujyayo ngo akorere y'akazi. Hari abantu benshi bibaza impamvu hakoreshwa ubu buryo bwo kunyuza imiyoboro ya internet munsi y'inyanja. Benshi bakavuga ko ari uburyo bushobora gutera ibibazo bitandukanye, ari nayo mpamvu udashobora kwizerwa. Icyakora nanone impamvu uburyo ari bwo bukoreshwa ni uko ari bwo buryo bukwirakwiza amakuru menshi, ukabikora ku muvuduko mwinshi kandi ukabikora mu gihe gito. Kugira ngo wumve neza ukuntu ubu buryo ari bwo bukwiriye cyane, ari nabwo bwifashishwa na benshi mu bakoresha internet ku rwego rw'isi, ni uko igihe bifata satelite kugira ngo ikugezeho amakuru ari uburyo butinda cyane ku buryo abantu benshi batashobora kubwihanganira. Nayo mpamvu ku isi abantu bari munsi ya 1% by'abakoresha internet ari bo bakoresha internet bifashishije satelite gusa. Ibi nabyo bishobora guhinduka bitewe n'ikoranabuhanga riri kugenda rivumburwa muri iyi minsi, cyane cyane nk'ikoranabuhanga rya Starlink, naryo tuzagarukaho tukareba uburyo rikora mu minsi iri imbere. Ryo rifite ubushobozi bwo gukoresha internet ahantu henshi cyangwa se hafi ya hose ku isi, kandi ibi bikagerwaho mu buryo bwihuse cyane. Impamvu rero Rura yavuze yuko iki kibazo gishobora kuzatwara igihe kirekire ni uko umuyoboro wangiritse atari umuyoboro uri ku butaka, ahubwo ari umuyoboro uri mu nyanja, kandi kuwusana bikaba atari ibintu byoroshye. Usibye ko nanone atari ibintu bigoye cyane bijyanye n'iterambere ndetse na tekinoloji isi iri kugenda igeraho. Gusa nanone ibigo bikurikirana hafi iby'iyo miyoboro byatangaje ko biri gukora ibishoboka byose ku buryo iki kibazo cya internet iri kugenda gake gishobora gukemuka mu minsi mike iri imbere. Ibyo kandi biramutse bidashobotse, hashobora kwifashishwa indi miyoboro ishobora gukoreshwa kugira ngo internet ishobore kongera kugenda. Icyakora kuko iyo miyoboro aba ari mishya, nanone mu minsi ya mbere ntabwo amakuru ahita yose agenda ku muvuduko abantu bari bamenyereye, gusa nyuma y'iminsi mike iki kibazo gishobora gukemuka, nubwo ikibazo cy'umuyoboro wangiritse cyo kitaba cyamaze gukemuka. Nongere mbashimire cyane Yarindahaye Emmanuel, twongere.